Murakaza neza kuri channel yacu yigisha amategeko y'umuhanda, ugakora rimwe ugatsinda, ariko ibi ngibi urabiharanira. Kanda subscribe, uhere ku mategeko y'umuhanda igika cya mbere kugeza ku gika cya gatanu, hanyuma uze dukosorane ibibazo byo kwitegura gukorera uru ruhushya rw'agateganyo ariyo provisoire. Ndakeka ko wamaze gukanda kuri subscribe kuri iryo jambo ritukura riri aho ngaho, rikandeho kugira ngo ujye ubona n'andi masomo dushyizeho. Rero reka dutangire dukosore. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Uburenganzira bwo gutambuka mbere ku binyabiziga bijya aho ugana. C. Nta binyabiziga byemerewe kuva aho ugana. D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Mbibutsa ko ubu buryo turi gukoramo ikizamini ari nabwo polisi itangamo ikizamini kiguhesha uruhushya rw'agateganyo ariyo provisoire. Uruhushya rw'agateganyo. Igisubizo cy'ukuri aha nicyo twari turi guhitamo. Igisubizo cy'ukuri hano ni uburenganzira bwo gutambuka mbere ku binyabiziga bijya aho ugana. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Iki cyapa kiburira imbere hari icyago. Kiburira ko imbere hari icyago. B. Icyapa cy'inyongera. C. Utegetswe kuzenguruka. D. Nta gisubizo kirimo. Icyapa kiri muri ubu buryo kiba ari icyapa kibuza, kandi hano ndi kubona nta kibuza kirimo. Icyapa kiburira imbere ko hari icyago, icyapa cy'inyongera, utegetswe kuzenguruka. Aha ngaha nta gisubizo cy'ukuri kirimo kubera yuko icyo cyapa kirabuza kandi hano ntacyo kibuza. D nicyo gisubizo cy'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa gisobanuye iki? Icyapa nacyo kirabuza, kiri mu byapa bibuza. Hemewe amakamyo gusa, habujijwe amakamyo. Ikimenyetso kibuza, nta gisubizo kirimo. Icyapa twamaze kubonye ko kibuza, noneho kirabuza iki noneho? Habujijwe amakamyo, kandi ngiriya ikamyo, igisubizo ngicyo, igisubizo ni B. Iki cyapa gisobanuye iki? Iherezo ryo kubuza umuvuduko ntarengwa. B. Umuvuduko ntarengwa werekanwe n'imibare iri mu cyapa. Itangiriro ry'umuvuduko ntarengwa, nta gisubizo kirimo. Iki cyapa gisobanuye iherezo ryo kubuza umuvuduko ntarengwa. Iki cyapa gisobanuye iki? Umuvuduko muto ntarengwa werekanwa n'imibare iri mu cyapa. Iherezo ry'umuvuduko muto ntarengwa. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Umuvuduko muto ntarengwa werekanwa n'imibare iri mu cyapa. Ikibazo kirategeka. Iki cyapa kirategeka, icyapa kimeze gutya kirategeka. Umuvuduko muto ntarengwa werekanwa n'imibare iri mu cyapa, nicyo gisubizo cy'ukuri. Iki cyapa gisobanuye iki? Iherezo ryo kubuza kunyuranaho. A. Tujye kuri B. Kubisikana ntibyemewe kuko hanyura ibinyabiziga binyuranaho gusa. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo kirimo. Turasubiramo neza, icyapa gisobanuye iki? Iherezo ryo kubuza kunyuranaho. Kubisikana ntibyemewe kuko hanyura ibinyabiziga binyuranaho gusa. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri hano ni iherezo ryo kubuza kunyuranaho. Ubwo kunyuranaho biba byemewe. Urenze icyo cyapa. Iki cyapa gisobanuye iki? Ikimenyetso cy'imihanda aho unyura uzengurutse. Aho otobisi zihagarara, hahagarara imodoka nini zagenewe gutwara abantu. Kigaragaza ko imbere hari inkomane, nta gisubizo kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki wowe ku bwawe? Nta hantu ujya ukibona se? Ikimenyetso cy'imihanda aho unyura uzengurutse ntago ari cyo, aho otobisi zihagarara. Iki cyapa buri gihe iyo umuhanda ukunze kuba ari mushya, hamwe otobisi ziparika ku bantu batega bisi, hamwe ziparika buri gihe iki cyapa gikunze kuba gihari, iyo umuhanda ari mushyashya nibwo kiba kigaragara neza, ariko iyo umuhanda umaze kugenda usaza kiba cyaragiye gisibama ntabwo kigaragara, ariko ni iki kiba gihari. Niho otobisi zihagarara, imodoka nini zagenewe gutwara abantu. Iki cyapa gisobanuye iki? Ibirometero byo kugendwa ku isaha, ikimenyetso cyo kwitondera umuvuduko, kwemerera kurenza kilometero 30 ku isaha, nta gisubizo kirimo. Iki cyapa tugomba kubanza tukakireba neza. Iki cyapa gisobanuye, iki cyapa kirabuza. Ni iki kibuza muri ibi? Ibirometero byo kugendwa ku isaha, ibimenyetso cyo kwitondera umuvuduko, kwemerera kurenza kilometero 30 ku isaha. Aho uko bigaragara nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ntaho turi kubona tubuzwa. Twakomeje, iki cyapa gisobanuye iki? Birabujijwe gukatira iburyo, birabujijwe gukatira ibumoso. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki wowe uko ubirebye? Birabujijwe gukatira iburyo se? Birabujijwe gukatira ibumoso se? A na B ni ibisubizo by'ukuri se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo kuko iki cyapa kirabuza, ariko icyo kibuza ntabwo aricyo kiri kwerekana. Kibuza gusubira inyuma, nyine urabona ko iyi fureshi igana ibumoso, ubwo baba bari kutubuza gusubira inyuma duciye ibumoso, ariko ntabwo bibuza gukatira ibumoso. Gukatira ibumoso no gusubira inyuma uciye ibumoso ntabwo ari kimwe. Ubwo rero hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki? Uruzitiro rw'igihe gito, ikimenyetso cyo kwitonda bihagije, ikimenyetso kibuza, nta gisubizo kirimo. Uruzitiro rw'igihe gito, subiramo, uruzitiro rw'igihe gito, ikimenyetso cyo kwitonda bihagije, ikimenyetso kibuza, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni uruzitiro rw'igihe gito. Iki cyapa gisobanuye iki? Mwitonde, itambuka ry'amaguru naryo riremewe. B. Abanyamaguru babujijwe kwambuka ahagenewe abanyamaguru. Hemerewe kwambuka ababyeyi bafite abana. Igisubizo cy'ukuri hano ni ikihe? Hagenewe abanyamaguru. Kino kimenyetso cyerekana ahagenewe abanyamaguru. Twakomeje, iki cyapa gisobanuye iki? A. Uretse abahaturiye nibo bahanyura. B. Nta modoka zemerewe uretse abanyamaguru bahatuye. C. Birabujijwe gusakurisha ibinyabiziga. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyapa gisobanuye kandi kigaragara nk'ikibuza nacyo, kibuza abandi bose uretse abahaturiye nibo bahanyura. Icyo gisubizo cy'ukuri. Iki cyapa gisobanuye iki? Ikimenyetso cy'imihanda ihurira imbere se? B. Ibitaro kiburira gusaba ubwitonzi bujyanye naho, kigaragaza ko imbere hari inkomane, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanuye iki? Ikimenyetso cy'imihanda ihuriye imbere se? Ibitaro kiburira gusaba ubwitonzi bujyanye naho se? Kigaragaza ko imbere hari inkomane se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cy'ukuri hano ni B. Ibitaro kiburira gusaba ubwitonzi bujyanye naho. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Itangiriro ryo kubuza kunyuranaho se? Kubisikana ntibyemewe kuko hanyura ibinyabiziga binyuranaho gusa se? A na B ni ibisubizo by'ukuri se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Kubisikana ntibyemewe kuko hanyura ibinyabiziga binyuranaho gusa se? Cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Itangiriro ryo kubuza kunyuranaho se? Kubisikana ntibyemewe kuko hanyura ibinyabiziga binyuranaho gusa se? Cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa turaza kukireba neza. Iri ni iherezo ryo kubuza kunyuranaho. Ubwo rero hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo, twakomeje. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite ubugari burenze urugero rwerekanywe hejuru. B. Nta binyabiziga bibangikanye bihanyura. C. Nta kinyabiziga gifite akanyabiziga ko ku ruhande kihanyura. D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Kandi ukajya wibuka gusoma vuba kuko uba ufite iminota mikeya, 30 gusa, niyo uba ugomba kuba urangijemo ibibazo. Nongera nkwibutsa gukanda subscribe niba utarayikanda cyangwa se uri mushya, kanda subscribe dukomezanye. Aha igisubizo cy'ukuri twari tugeze kuri A na C ni ibisubizo by'ukuri se? Igisubizo cy'ukuri hano ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite ubugari burenze urugero rwerekanywe. Urumva ko kirabuza, kandi iki twakibonye mu byapa bibuzwa nacyo kiba kimeze gutya. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Iki kirategeka. Ubururu n'umweru kirategeka. Kunyura ku mihanda ibiri. Mwitondere umuhanda ufunganye. Utegetswe kunyura iburyo. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twabonye ko iki cyapa gitegeka. Hano igitegeka kirimo ni ikihe? Kunyura mu mihanda ibiri, mwitondere umuhanda ufunganye, utegetswe kunyura iburyo. Utegetswe kunyura iburyo. Urabona ko na agafureshi kabitwereka neza ko unyura iburyo. Igisubizo ni iki. Iki cyapa gisobanuye iki? Mwitonde umuhanda urafunze. Birabujijwe kugenda mu byerekezo byombi. Utegetswe kuzenguruka. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa twabonye ko kiri nacyo mu bibuza. Mwitonde, umuhanda urafunze. Iki ngiki cya mwitonde kiburira kiba ari icya mpande eshatu, birabujijwe kugenda mu byerekezo byombi, kirabuza. Iki ngiki koko ntibirabujijwe kugenda mu byerekezo byombi, kiba kimeze gutya, ni iki, birabujijwe kugenda mu byerekezo byombi. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Umuvuduko ntarengwa. Iki cyapa gisobanuye iki? Umuvuduko ntarengwa, iherezo ry'umuvuduko ntarengwa, A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki twakibonye mu byapa, iki twakibonye mu byapa bitegeka. Umuvuduko ntarengwa, iherezo ry'umuvuduko ntarengwa, A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko nta hantu na hamwe bigeze badutegeka. Iki cyapa gisobanuye iki? Ntihanyurwa n'ibinyabiziga muri metero 2, nta binyabiziga bibangikanye bihanyura. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa kandi twakibonye, ni ikihe ubwo? Ntihanyurwa n'ibinyabiziga muri metero 2, nta binyabiziga bibangikanye bihanyura. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje. Iki cyapa gisobanuye iki? Birabujijwe gukata ugasubira inyuma, birabujijwe gukatira ibumoso. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kugira ngo nkwibutse ko iki ari icyapa nacyo kibuza, kiri mu byapa bibuza. Ubwo tugiye kureba ibiri kubuza. Birabujijwe gukata usubira inyuma, kirabuza icyo. Birabujijwe gukatira ibumoso, nacyo kirabuza. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo igisubizo dufite hagati ya A na B, birabujijwe gukata usubira inyuma, si cyo nicyo cyo. Birabujijwe gukatira ibumoso. Igisubizo twabonye ko n'ubundi ari birabujijwe gukata usubira inyuma, icyo gisubizo. Nkomeza kubibutsa gukanda subscribe, kandi ku batarize mugasubiramo amategeko y'umuhanda igika cya mbere kugeza ku gika cya 5, ukabona kuza tugakorana ibibazo n'ibisubizo. Mwakoze kubana natwe, mugire amahoro, kandi mbifurije gutsindira provisoire ndetse na perimi, uruhushya rw'agateganyo ndetse n'uruhushya rwa burundu. Mugire amahoro.